wahise boneza rero gukora subscribe cyangwa se gukurikirana ibiganiro bya BTN TV. Uyu munsi tugufitiye udasanzwe nkuko buri munsi tuba twakugereye mu bidasanzwe. Uyu munsi dufite umuhanzi aratubwira mu kanya, reka tumuhe ikaze atangira twibwire amazina ye turusheho kumenyana nawe. Tugwa ikaze. Ya murakoze cyane. Amazina yawe yitwa? Nitwa Marius Bison. Izina ry'ubuhanzi ba. Amazina ya nyakuri atari Marius Bison. Amazina yanjye nyakuri nitwa Jacques Marius Kamana. Jacques Marius. Iryo zina ni ryo nzimbere. Hanyuma bizo byaje bite? Bo Bison ni izina nahisemo gukoresha, izina ry'ubuhanzi. Nubone narisanzwe ndifite ariko rizwi n'abantu bamwe na bamwe. Mpitamo no kurikoresha muri muzika. Hanyuma rero twinjiye ku muzika wawe, umuziki wawe wahereye ryari, watangiye ute cyangwa se ukora n'umuziki umeze ute kugira ngo abantu babashe kubisobanukirwa? Watangiye ryari umuziki ukora n'uwe? Umuziki wanjye watangiye kera cyane. Uretse ko kuwushyira ahagaragara kugaragaza ko nkuzi ni bya vuba ntabwo biramara n'umwaka, ariko umuziki wo ndawuzi kuva kera. Hanyuma rero nakoraga muzika klasike n'ubu ndacyayikora mu buryo wenda bwo gufasha amakorali amwe n'amwe. Nyuma rero nza no kwinjira no muri music isanzwe. Rero nabanje nkora umuziki mu buryo navuga rusange, ntabwo nuko ndirimita ha cyangwa hariya nkora gospel, ariko nshobora no gukora na sekira. Biterwa n'icyo ndi kwiyumvamo. Aduhere aho ngaho tutaragera kuri sekira, kuko ni iyindi ngingo nayo iri buze nyuma aho ngaho gato. Duhere kuri iyo classic. Classic akenshi ntago barayiga, hari aho wabyize cyangwa waririmbaga muri korali kugira ngo ujye gufasha korali n'abandi wagendaga wigisha, byaturutse kuki? Bo muzika classic ntabwo wayimenye utayize. Narayize muzika classic. Hari uburyo bakunda kuba bayisobanura, ariko n'uyu muziki ubukoze mu buryo wanditse, mu buryo umuntu aba yaguha indirimbo utazi nyirayo akaguha impapuro yanditseho ukaba wayiririmba cyangwa se ukaba wanayicuranga. Niyo nabanje gukora ndayiga muri formation nari mfite wenda nta mbere. Nyuma rero naje no kubona ko n'undi muziki wose nshobora kuba nawukora, nuko mpitamo kubijyamo nyine. Mu gihe kitaragera ku mwaka umaze kubona ko ushobora gukora indirimbo. Mu ndirimbo umaze gukora za wenda uratubwiraho gake yaga inyuma, ariko indirimbo yakunejeje ukayikora ukavuga cyakoze iyi ndirimbo niyo niyihe? Bo buri ndirimbo burije bifite umwihariko wayo, ifite umwihariko wayo. Nk'iyo mperutse gukora na Costine irashimishije, kuko bwa mbere nibwo nari nkoze korabo n'umuhanzi navuga wimazemo iminsi. Ishimishije ukwayo. Ariko rero kandi hari nini nigeze gukora yitwa Kuba Umugabo, nayo irashimishije ukwayo. Kubona mu mashusho hagaragaramo ya musaza yitwa Ngarambe François. Ngarambe François rwose birashimishije kubona turi kumwe muri clip. Mbo hanyuma rero izindi za gospel nagiye nkora, buri ndirimbo ibifite umwihariko ku buryo ntakubwira ngo ubimbajije nkanjye kubwira ngo nkundi cyangwa nkundi iriya, ntabwo nabona uko ni byoroshye. Hanyuma izo ndirimbo zose utubwiriye ya vuba wakoranye na Uncle Austin ni umuhanzi umaze kugira urundi rwego ageraho. We nturagira imyaka myinshi cyangwa se experience nk'iye, kumubona byagenze bite? Ntabwo byakugoyemo? Bo nkunda kubivuga, nakoze indirimbo yitwa Mbaye Uwawe. Indirimbo rero yaje kugera kuri Kiss FM nyijyanyeyo. Austin nibwo nyine yampamagaye, nawe yayumvise bimwe mu byamvugaga, haravuga ati uyu muntu dukwiye gukorana ikiganiro. Mu kiganiro nibwo yambajije rero niba nteganya kuzakora korabo n'abandi bahanzi. Mubwira ko nawe ari umuhanzi dushobora guhita dukorana. Mbona arabyemeye turakorana nta kindi. Aho ngaho biri bunsabi ubundi mwanya, ibintu byakuvugwagaho ni ibihe? Ba ibyo yumvise bikamwatatira kukuhamagara? Ibyo bintu byari yumvise indirimbo aravuga ati indirimbo ni nziza, atari ko uyu muhanzi ntabwo twari tumumenyereye. Ajya rero kuri interineti areba ati umuhanzi kandi icyo bamuvugaho, hari ibinyamakuru bimwe na bimwe
zabonera in TV zizagiye zandika bavuga ko nyine ngo naba narigeze kwiga nitegura ku mupadiri nago nabica ku ruhande aravuga ati umuntu afite story yavuga terekanze tuganire agira icyo asangiza abanyarwanda nuko nagiye nyine turaganira nibyo nabyo tubivugaho bone nayo ntandara y'umuziki wanjye ufite abantu mbere hano rero bari bazakurikirana iki kiganiro cyangwa bari kukireba bashobora kwibaza ngo kubera iki cyo ngicyo utakimubajije kubera iki wavuye muri iyo nzira uratubwira impamvu imwe wenda sindi bubijyemo cyane ariko nuko rero wobizanye kubera iki wavuye nyine mu muri iyo nzira yo kwiha Imana ukaza nano mu muziki bisanzwe none ibindi bibazo birazwa ubundi rero buriya abantu benshi ntabwo bazi cyane bijyanye n'ubuzima bwo kwiha Imana kuba ntagara ubuzima bwa buri wese kubujyamo ikindi ni umwihariko wa katolike abanyarwanda ntabwo ari abakatolike gusa rero abakatolike nyirizina bashobora kubyumva guhita babyumva vuba ariko batari abakatolike hari igihe babaza ugasanga bazi nk'akantu kamwe muri ibyo ngibyo kabere nako banuririraho akaba bazi ngo uyu muntu agiye kwiha Imana akaba umupadiri ngo ntashaka umugore akaba ari icyo ngicyo basigaranye gusa banabona n'umuntu wenda agize ahagaze bakavuga bati buriya nta kindi kimunaniye nuko ashaka noneho rero ku ruhande rwanjye nuko nkuna no kubivuga kwiha Imana umuhamagaro umva ufite umuhamagaro ukumva urabikunze ukajyayo ariko hari urugendo rurerure umuntu abanza gukora kugira ngo bigereho muri urwo rugendo rero ubugenda wimeze rureba kuko no buzima buzabamo igihe cyose wena nana bigereranya nk'ubu ngubu tuvuge sinzi niba ufite umusheriva ufite umuntu mukundana ntabwo umunsi bwa mbere mwahuye uhita uvuga ngo murajyana urugo ngo mwisemo bana haba hari igihe rero ugomba kugenda mukabanza mukamarana igihe umwigaho urebe si uyu muntu tuzabana ubuzima bwanjye bwose forever yeah rero icyo gihe nicyo nagereranya nk'icyo tumara turi kwiga iyo rero ugeze hagati ukavuga ati ukabona ko igihe uko ushobora kubona ubwo buzima bukugoye kuzabwihanganira kugeza ubuzima bwose avuga utaho kugira ngo hazagire nzashobore kugeramo wenda bibe byagorana cyangwa se hakiri karuka buti reka mfate undi murongo mbona nzashobora mbo iyo ni imwe mu mpamvu iyindi nanone sinabura kubivuga ni passion mfite mu muziki passion mfite mu muziki nyuma yo kubona ko buriya buzima bushobora ku banyine butari kuzanshobokera neza nahisemo kufata indi nzira ariko nanone n'umuziki ni imwe mu mpamvu zikomeye kuko nkunda umuziki cyane noneho rero uburyo bwo kuwukora ni uburyo bugoye bushobora kubona hano kuri TV tubazaniye indirimbo ariko kugira ngo ibimeze kuriya ibimeze biba byasabye imbaraga nyinshi buriya haba hari abantu benshi bicaye bagatekereza ku majwi yayo uburyo izasohoka hari abandi bicaye bagatekereza ku mashusho na nyiri ukuyikora ntabwo usinzira indirimbo itarasohoka buri gihe utekereza ikintu gishya wakongeramo bigatwara umwanya bigatwara igihe hanyuma na nyuma rero ibitaramo tuvuge niba wenda uri nko mu nzira yo kwiha Imana ukaba utari muri Kigali biragoye ko wazava mu ntara ukaza gukoresha igitaramo i Kigali ni ibintu nanone nabwo umuntu atapfa kubangikanya n'ubwo buzima ku buryo bworoshye rero mirino si twese tugenda duhitamo icyo uri kubona kigushimisha na cyane ko nta n'ubuzi igihe dufite kwiza uko kingana acana aho ngaho rero Marius avuze ibintu byiza burya hari igihe tujye tuvuga ngo ujye uhitamo ikintu ubona kuzashobora atari kwa kundi ugenda ngo bibe hagati na hagati wenda wahisemo neza ku ruhande rwawe nibyo wabonye bikunogeye ariko tugaruke ku muziki wawe usanzwe ubona umuziki nyarwanda ukomeze ese wowe uburyo uri kuzamo uri kumva ushaka kuzana ikihe gishya cyangwa se nicyo ushaka kongera kubyo ubona bo umuziki nyarwanda uko nkubona navuga ko meze nk'urimo parti nyinshi urimo hari abafite orientation imwe abandi bakagira undi murongo bagenderamo buri wese bitewe na
n'icyo yumva ashaka kuvuga afite aho binyuza nuko hari abakora gospel akavuga ati ngiye ngiye gukora gospel gusa hakaba n'undi ubivanga agakora gospel n'izindi nkuko nanye ngiye kubigenza hakaba n'undi uhitamo gukora izindi akavuga gospel ya buri wese kandi abafite abafana be abafite abakunda injyana ari gukora hanyuma rero muri muzika yanjye nagwa nk'ikigereranyo buriya abantu bakora umuziki twese nk'uwadushyira hamwe turi nk'ikipe tugeze ate nk'ikipe ya football buri wese afite umwanya akinaho rero icyo umuntu areba kuri rwa ruhande akinaho no gutanga icyiza kimurimo kugira ngo yakipe yose ibashe kubona umusaruro umuhanzi umwe akazana igitekerezo runaka undi akazana igitekerezo runaka cyangwa muri domaine runaka hari abakeneye kwidagadura umwe akazana indirimbo zo kwidagadura hari abakeneye gusenga undi akazana indirimbo zo gusenga hari abakeneye indirimbo zubaka sosiyete undi akazana indirimbo zubaka sosiyete hari n'abakeneye indirimbo zo kuruhuka undi akazana indirimbo za relax urumva rero twese buri wese bafite icyo yumva ashaka kuzana gusa kuri njyewe mfite muri gahunda kutabara imiti urumva mfite bagage nakwita bagage spirituelle ntabwo navuga ko nareka kuzakora gospel noneho rero n'izindi ndirimbo nzakora nzazikora nk'umuntu w'umukristo niba ngiye no gukora indirimbo y'urukundo abakristo barakunda right noneho rero ni gute umukristo yaririmba urukundo ukabona bidakabije nk'uko rimwe na rimwe hari uko ujye ubona bikabije donc ariko n'abahanzi b'abakristo bakeneye kumva uburyo mbo n'abakristo muri rusange cyangwa n'abandi bantu bose bakeneye kuririmba indirimbo z'urukundo zahimbwe nabo Donc indirimbo z'urukundo hari ukuntu abantu bazihindura ibindi bintu kumva ngo ni ibintu byabaye ibintu ngo by'isi ngo ni indirimbo z'isi niko bajya bazita njye ntabwo ari uko nguko mbibona mu buzima burimo reality nyinshi cyane harimo ibintu byinshi cyane ku buryo mbona kuba umuntu yakora indirimbo y'urukundo bitavuze ko byagiye mu njyewe numva ari ubwo buryo nzakoramo indirimbo zubaka sosiyete nzazikora mwabonye nk'indirimbo nabahaye yitwa kuba umugabo aniraba ndabizi iriya n'indirimbo itanga ubutumwa bwa sosiyete n'izindi wenda ni za gospel njyewe ndashaka no gukora indirimbo ya sekira nyine nk'uko nguko nayo nkagerageza nkareba uko aho hantu niho twari tugeze muri sekira music yawe kariyeri yawe yo kuririmba sekira nyine wenda sinzi niba uri buturimbireho gato cyangwa uri butubwire icyo igitekerezo cy'indirimbo dufite kugira ngo nyine tuze kumva sekira ntabwo izaza ngo nyine ijye inyuma y'izo twari twumvaga akenshi abahanzi bavuga ko barimba ibintu bijyanye darasi cyangwa se n'irari kandi wowe uri kumva iyo si urimo kuzamo uri buyishobore cyangwa uraguma muri gospel gusa muri ino minsi bari kuririmba ibintu bijyanye n'irari nk'uko ariko subwo n'irari hariho kuba waririmba ibintu bijyanye n'irari ariko hari no kuba wanaririmba ibintu bijyanye n'amarangamutima ibyo bintu ndatekereza ko bitandukanye niba warebye umuntu ukumva uramukunze ukumva wamuririmbira ibyo ngibyo ntekereza ko bijyanye n'irari ariko n'uburyo uvuze mw'irari mbo ni nk'izo wenda ndi kugenda numva mwendo minsi muri iyi minsi iri cyo bari kuvuga indirimbo wenda zijyanye n'ibice biherereye ku myanya y'ibanga n'uburyo ikoreshwa mbo ni ibintu nyine biriho utamenye uko biza ariko nyine biriho ni kwa kundi nakubwiye turi mu ikipe ntacyo ngiye nshobora kubivuga ahubwo abakoca bacu cyangwa ba arbitre cyangwa abafite mu nshingano kubivugaho bazagira icyo babivugaho njyewe iyo ndi kumva indirimbo ntabwo nabura kuyumva kuko n'ubundi nca ku maradiyo ahantu hose urayihasanga sinumva gusa text nshobora kumva indirimbo nkumva text irimo kuko nyine irarengereye ariko nkumva wenda ibicurangisho birimo kuko umuziki ndawukunda ndawuzi kumva ibicurangisho birimo nkumva beat nkumva n'ijwi ry'umuhanzi we na ntitaye ku byo ari kuririmba
cyangwa nkanabyitaho ariko wenda bitewe n'icyo nshaka kumvamo nk'acyumba. Umuziki rero ukugiye umeze ntabwo navuga yuko ngiye nzaririmba gutyo nawe ngiye kubeshya. Nshobora gukora umuziki urimo baraga mutima niba narebye umuntu ngumva namukunze. Ndowe ngumva ndagukunze nkakuririmbira icyo nshaka kukuririmbaho numva nakunze ariko apana kuvuga ko naheta ko naririmba gutyo. Zaho ngaho mpita nkurura muri cya gice cyo kuzuka n'ubundi nyuma yo kuzuka ubu ngubu wenda hari abantu bareba nyine bakavuga ati ibintu sinabishobora wenda hari umukobwa nari nakunze nkabona ntibyavamo ubu ngubu ugiye utekereza ku bintu byo gushinga urugo muri iyi minsi ariko atari ukuvuga ngo nzaba mbitekereza ubu ngubu bihagaze bite bo uko bihagaze ubu nange ndi umusore nk'abandi bararengiye kuvuga ngo buri ku isoko ariko ntabwo ndi ku isoko bakunda kubivuga ku bakobwa ati ndi ku isoko nanjye ndi umusore nk'abandi mbonye umuntu nkumva ndamukunze twatangirana urwo rugendo sindamubona rwose. Hanyuma tujye ku rugendo rwa Secular Music n'uhe muhanzi wumva wakorana nawe korabo uri gukora secular ubwiye ko muri cyangwa iyo uzazana zaba ari yawe wenyine simbiza ariko mu bahanzi uri kubona kamureba usibyankose ni mwakoranye yaguhamagaye ninde ushobora kuvuga ngo uno muntu mbona akora neza ushobora gukora na collaboration. Icyo kibazo kirakomeye kubera yuko njyewe numva abahanzi bari mu Rwanda muri no minsi buri wese mfite ukuntu ngenda mubona nkagenda nanabona uko indirimbo z'uko ziba zimeze na cyane yuko mfite ubwo buryo bwo kuba nabyumva nkamenya uko ngenda mbi klasa ushatse hit nko muri no minsi wavuga ndakorana na Bruce Melody kugira ngo wende tugira hit wende uzamuke cyane ariko atari hit ushaka nanone ushobora kureba undi bitewe nuko uri kubyiyumvamo ngewe nabwiye Costin ko ntabwo ndi limiti buri muhanzi wese imba abantu n'ubu bibaza uburyo naririmbanye na Costin bikajyana ukumva bitari na classic ukumva ntabwo ndi guhusha cyangwa singo ndirimbe wumve bitajyanye n'ibyo yaririmbye cyangwa se n'abaririmbe bitajyanye n'ibyo naririmbye kire ni kigaragaza ko ndi muhanzi wari we wese bitewe wenda n'icyo ndi kubona nkeneye mu ndirimbo yanjye cyangwa nawe keneye ko twafatanya twakorana. Cyakora ara baherutse kumbaza niba nakora na n'abaraperi bo nabyo nababwiye ko n'inkuru indirimbo nkabona nkeneye mu muraperi nkamubwira cyangwa se wenda tukabindagosiye akabyemera nzamushyiramo cyangwa se nawe nakenera ko ndirimba mu buryo bwanjye ndirimba muri rap niba bijya bibaho yambwira. Ntabwo rero ngiye kukubwira ngo nakunda gukorana na kanaka nakunda gukorana na kanaka bitegereze wo zabandi bishobora kuba byaho ni kudutera amatsiko cyane. Hanyuma kuri iyo ndirimbo wakoranye na Costin turashaka ko urimba kano gato niyo kawo buroto umwe ariko nyine kuko niyo ndirimbo yawe yavuba yego hari igihe uba ufite indirimbo yawe yavuba ariko ukazajya wumva kano kakujemo buri munsi urakaririmba ba iyo byabaye korabo ubwo ni yanjye na Austin bo wenda icyo naririmbamo ni nk'agace naririmbyemo ndetse ko nyine numvijwe ariko ndagereye iyo mbonye bukeye amahoro nshimira Imana uyu munsi ndagwa ejo nkongera nkabyuka nkabasha gukomeza kuko Mana undi hafi nsigasiwe n'impuhwe zawe oh my Lord. Alright then, Road of Mercy. Reka nkwamamaze, nza kuvuga bidasanzwe. Bo, narekera. Thank you. Iri muri za njyana n'ubundi Austin nyine akunda gukora ziwe. Hanyuma nyuma umaze gukorana indirimbo bitandukanye n'uko wakoraga abafana bawe cyangwa se abakunzi bawe abantu nyine bagufasha muri muzika bakubwiye iki reaction bagize kuri iyi ndirimbo niyi? Muri ino minsi ikintu ndi kubona abantu bose bari gutungurwa bati akoze iki ngiki batakoze iki ngiki batakoze iki bo ni ikintu navuga kidasanzwe kubona umuntu yaza atari asanzwe muri muzika
gahitura na Austin mugakorana kuriya ye nibindi biri imbere ngiye kujya nkora buri genda njama mfite ikigomba kubatungura rwose bango bande kukubwira minsi iri imbere nindamuka nkoze nk'indirimbo y'urukundo bwabyo abantu bazaba bavuga eh katwumva uburyo Marius warusanzwe aririmba gospel noneho agiye kuririmba n'indirimbo y'urukundo ese iyo ndirimbo irabikoze ite irabimeze ite arabavuga iki arabari kumwe nande mu iyo ndirimbo buri gihe ndajya mba nabatungura mu kintu ngiye kuzana kandi nicyo tuba dushaka babyakiriye neza cyane kuko iriya ndirimbo iriya n'indirimbo navuga yuko nakoze idafite limite mu buryo ubu cyangwa buri buri muntu wese yakumva mu Kristo gatoreka yakumva mu rukore yakumva even na n'abayisilamu bayumva n'umuntu ushaka kwidagadura yabyina indirimbo akaba byina indirimbo y'Imana nayikoze mu buryo navuga ndashaka kugira limite nayikoze mu buryo rusangi urumva abarimo ibitekerezo byinshi wenda hari ibyo mba narakoze cyangwa Austin aba yazanye bimwe bikavamo ibindi bikajyamo tuba twitse nyine tukareba ikintu kizasohoka kikagira uko kiba kimeze nyine Hanyuma Marius tuvuye ku by'umuziki wawe tugane ku bijyanye na management abahanzi muri iyi minsi ubusanga iyo umuntu adafite management biramugora cyane biragoranye cyane wowe bihagaze bituye hari management studio ubu hari iyo mwasinyanye label cyangwa uratubwira uko bimeze mbo ibyanjye bitewe n'uko ngiri gutangira ntabwo navuga yuko mfite management komute ariko mfite abashobora kuba bamfasha mfite abashobora kuba bamfasha twebwe icyo nkuba icyo njye binshoboye no kuba nagenda wenda muri studio ngakora indirimbo ngakoresha ijwi ryanjye then no mu mashusho nayo nkaba nashobora kwibyo byose n'abantu baba bashobora kuba babimfasha then wenda n'uburyo bwashoboka bwo kugeraho mbigeza ibyinshi ubu biracyandeba kubera nanone izo mbaraga z'abantu bashobora kuba bakunda ibihangano byanjye bakavuga bati umuntu twamufasha ariko management mu buryo buri official ntabwo birashoboka mu buryo buri official cyane biracyari mu nzira ndacyari no gukora cyane kugira bajya umuntu ajya guhitamo kuba yagufata ngo akumanakinga amaze kubona ibikorwa runaka umaze gukora bishoboye kuba byageraho bigera ku buryo abari abakunda kuba bakora management z'abahanzi babibona wenda igihe runaka nanjye nzabona hagizeho dukorana ubu ndacyari free ndacyatangira bigomba kugenda nyine gake gake kuri ubu ngubu ufite ibihangano bingana iki mbo kuko indirimbo zigera ku munani wenda mu gihe gito ariko hari zagiye ziba zamenyekana ariko nanone ku rwego rwanjye nk'umuntu ukiri gutangira hari n'izindi wenda zitagiye zimenyekana cyane nk'izo nagiye ntangiriraho ariko izimenyekanye cyane cyane na zimwe muzitumye ntangira kuza hano n'ebyiri za nyuma harimo iyo yitwa mbaye iwawe n'iriya yitwa nkwamamaze nakoranye na Austin nizo navuga zimaze kuba zamenyekana cyane kurusha izindi hanyuma nyuma y'ibyo bihangano kubona feedback interviews abantu benshi batangiye kukwandikira ufitiye icyo abanyarwanda uri kubizeza iki kuri kamera Vision TV njyewe rero icyo ndi kwizeza abanyarwanda ni uko ntagiye kubatenguha hari abantu rwose bagiye bambera imfura bakampamagara bati Marius uraje uri ukaduha imiziki myiza atareka ejo bundi uzatugira nk'abandi dukurikira hamara iminsi nti tuzamenye iyo bagiye atuzatubabarire ntuhagarare ukomeze ukore nanjye rero mpita mbasubiza nti mwebwe nimwe muzamfasha nimunyereka ko mushyigikiye ko ibintu ndi gukora muri kubikunda support yose ishoboka mugakora share ibihangano byanjye yari abanyamakuru ndababwira mugakina indirimbo zanjye mukamfasha nanjye kumenyekana mukamvugaho mu ndirimbo nimba namuri kumpa support ifatika nanjye nzagera kuraje ariko rero nta nubwo nanabikorera ko ari uko nabonye support ni ibintu nkunda cyane icyo rero nabwira abakurikiye BTN muziki ndawukunda nzajya nkora uko nshoboye ku buryo buri gihe mbaha ikintu kuko mbona gishobora kuba kimeze neza
kandi ndatekereza ko kugeza ubu aho ntangiriye ntabwo nari nabatenguha kibigaragaza nuko wenda niba ari nko kuri YouTube channel yanjye ndirimo nkoze none iyo nkoze jo igira views nyinshi kurusha iyayibanjirije bivuze rero yuko icyo ni kiba kigaragaza ko umuntu agenda atera imbere atera imbere atera imbere Ibyo bintu ndabikunze rero reka dutegereza turebe ibyo uzakora kuko nyuma nutaduhereza tuzongera tukugare tukubwire ibyo wemereye abanyarwanda kuri iyi kamera urabyibuka bugusoza nihe nama waha abantu hari abantu burya yubaye ubusaha cyangwa se watangiye kumenyekana bavuga ibintu bitandukanye kubera iki yagiye muri ibi n'ibi ejo ukasanga nibavuze ko uri gukora gospel abantu benshi bagiye batangira muri gospel ejo ukajya muri segera ati buriya gospel ya Itali Iyo urabwira iki abo bantu? Ngo ikibazo bakabikubaza kenshi batanga urugero kuri Mani Martin bati yatangire muri gospel ngo nyuma atabo ntabwo wasanga nawe ariko bigiye kugenda bo ndagira ngo ngire icyo mbivugaho buriya njyewe abanyarwanda ndabakunda baremera bemera Imana nubwo waba uri umustari gute nyuma wemera Imana Herutse kubona akantu kasirikiraga kuri za social media. Bruce Melody ari kuvuga ibijyanye n'uko Yesu ngo yatuboye imigati ngo ariko ngo agahera ku cyo wari ufite. Kambe nabaye tune kumva ko n'umustari nabazi nibura ku kantu muri Bible gahari ko Yesu ahari ko yakoze icyo gikorwa. Ni ukuvuga twaririmba twakwidagadura. Byanze bikunze Imana irahari kandi ntacyo dushobora Imana itadufashije. Nta na rimwe rero nzareka gushimira Imana, nta na rimwe nzareka gukora indirimbo zo gushimira Imana mu byo igenda ingezaho uko niyumva. Ariko rero kandi nanone ndi n'umushene ukeneye kwidagadura, ukeneye gususuruka, ukeneye no gususurutsa n'abandi, ukeneye no kuba muri sosiyete ifite uburyo runaka yizihirwamo. Njyewe rero ntabwo ngiye kubwira abantu ngo nzavaha ngo njyaha oya igihe nzumva biri ngombwa ko nkora indirimbo yo guhimbaza Imana nzayikora nkunda kubwira abantu njyewe ndi artist kurusha uko ndi muhanzi bisanzwe njyewe icyo nashaka kuririmbaho cyose ndajya nkiririmbaho numva nta limite mfite keretse ibidafite aho bihuriye n'indangagaciro zanjye mfite n'iz'umunyarwanda cyangwa n'iz'umukristo ariko ibindi byose byaba byerekeza aho ngaho nzakomeza kugenda muri iyo nzira murakoze cyane ndagushimiye rero ko witabiye ubusomire bwawe murakoze cyane namwe ndabashimiye n'ikindi gihe cyose mwankenera ndahari ntabwo nakwanga ko bitaba kuko mumfatiye runini kandi kantu kandi ni wena nakongeraho gushishikariza abantu nyine gukurikira ibihangano byanjye umuntu agiye kumbona kuri BTN nonaha andi makuru yose akenera kumenya ajyanye n'ibihangano byanjye arajya kuri YouTube yandikemo Marius Bison kuri YouTube channel yanjye Instagram ushaka kongeza igitekerezo wese Marius Bison n'ubundi Facebook the same ndahari niteguye kubakira kandi niteguye gukora n'ufite igitekerezo yumva yampa naririmbaho cyangwa nagikora uko byashoboka kose ndahari kandi ndahari ku bwanyu ya niteguye gukora kandi nkabakorera nkababera umwana mwiza nkababera imfura wakoze cyane ya murakoze nabwe